ndabasuhuje bakunzi ba YouTube channel ntuyo beyoboka Yesu 2023 ngiye mwumva kuri mikoroni twa Steven wo mugiye kumva turi kumwe nanone ku murongo bamwita Hategeka Imana Jean Claude wa muhanuzi mwakunze cyane muri benshi reka tumuha umwanya noneho yibwira abashyashya noneho n'abasanzwe bamuzi mu mutega amatwi Jean Claude umeze neza meze neza buhoro buhoro ega ibyisi ni buhoro buhoro bigagiye gake noneho ubutumwa uvuze ugiye gutambutsa ugerageze kuvuga ijwi cyane kuko ukunda kuvuga gahoro ndagerageza mvuge cyane abanyamahanga banyumve nawe mu gihe kuguhagaze noneho ubwo watangira wibwira abashyashya batari bakuzi ndetse ubasuhuza unasuhuza abasanzwe bakuzi noneho ugatangira umwanya n'uwawe manjije kubasuhuza nibakomere cyane abo hanze y'igihugu ndabashuhuje Imana ikomeze barinde n'ab'imbere mu gihugu cyacu nabo Imana ikomeze barinde cyane cyane abakozi b'Imana nabo nkabasuhuza nibakomere cyane amazina yanjye nitwa Hategeka Imana Claude cyangwa Jean Claude niyo mazina yanjye nubwo abenshi batabyishimira amazina ariko niyo mazina yanjye bwite niswe kuki batabyishimira mpamvu batabyishimira Imana yampamagaye mu bihe bikomeye Imana irambwira ngo mwise Hategeka Imana Claude ntuzigere uyahinduza na rimwe niyo mazina mwise ariko abanyamahanga ndetse n'abemera Imana be bamwe na bamwe ntibabyemera kubera ayo Imana yanyise ayo mazina niyo mpamvu ituma batabyemera ma impamvu batuma batabyemera hari amazina bambatije muri ADPR maze bamaze kumbatiza amazina muri ADPR ADPR babwiye ayo mazina ntibayemera ngo ujye mvuga amazina banyu bambatije ubwaba ari umwana w'umuntu wambatije Imana iranga rero irambwira ngo Hategeka Imana Claude ariyo yanditse n'ubundi nirangamuntu nyirizina nanjye ndabyemera rero ubwo bashakaga ngo ujye witwa amazina atari mu ndangamuntu kandi wenda ayari mu ndangamuntu ari nayo Imana yakwise ariyo Imana yanyise kuva bihuje n'iby'indangamuntu indangamuntu muri leta niyo iba ifite agaciro kandi niyo ikora hano muri iki gihugu kandi niba bihuje n'iby'Imana urumva ni neza ahubwo noneho twikomereze aza ni ubutumwa bw'Imana maze iminsi nyereka ariko nubwo abenshi dutanga ubutumwa tutari kubyishimira ariko abanyamahanga babashe kumva kuko Imana yatugomoreye umuyoboro nk'uyu nguyu tubivuga abanyamahanga abo hanze babyumve nabyo mbishima Imana cyane hari abatabyemera tubivuge ku musengero bamwe bakabyanga abandi bakabikunda ariko tukabura aho tuvugira ariko Imana yaduhaye umuyoboro tuzatuvugiraho Imana ndayishimye ntihabwe icyubahiro habaye ariko wa gatandatu hari saa 7:20 z'uku kwezi kwa gatatu nagiye kuba mbona Imana iranyeretse haza ijwi riza ryihuta irambwira ngo mwana wanjye yitegereza cyane nditegereza ndareba igihe ndi kureba irambwira ngo itegereze mu kirere nitegereza mu kirere nagiye kubona mbona mu kirere mbona ikirere kiratamutsemo kabiri maze kubona ikirere gitamutsemo kabiri mbona muri icyo kirere harimo ikintu kiri kuzenguruka kimeze nk'ibumba
kimeze nk'umupira kizenguruka kizenguruka kikaraga. Igihe ndi kukireba numva ijwi rirambwiye ngo komeza witegereze, nagiye kubona mbona icyo kintu kibumba kinini cyane, mbona kivuye mu ijuru, mbona kikubise ku isi, kimaze kwikubita ku isi, ngiye kubona mbona isi iratigise, mbona iratigise, umuntu wese nkaya mbona ari gutigita, nabona umuntu wese ari gutigita ari kujya mu mwuka kandi atari mu mwuka, ari isi iri kumutigishisha. Nigiye ndi kureba ibyo, ngiye kubona mbona numva Uwiteka arambwiye ngo komeza urebe. Yanyeretse abantu, inyereka abantu bari mu muhanda bagenda, bamwe bikoreye abandi batikoreye, ariko uko bagendaga niko nabonaga n'ubundi birukanka, ariko nkabona bari kutigita, ishiri kubatigitisha, ibatigitisha, ibari gutigita, ukagira mu mwuka wera kandi batari mu mwuka wera. Nkomeza kwitegereza nditegereza, igihe nibaza muri njyewe, ijwi numva ijwi rije mu kirere, numva rirampamagaye ati mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye, humura ndi kumwe nawe. Ati itegereze, itegereze, nditegereza, nagiye kubona mbona icyo kintu n'ubundi kikubise ku isi, mbona kiri gutitiza isi, nabona kiri kuyititiza, umuntu ahari wese nabona ari kujya mu mwuka wera kandi atari mu mwuka wera. Niho nagiye kubona mbona ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye, mwana wanjye, irahamamagara inshuro irenga gatatu, nditaba, maze kwitaba irambwira ngo ikomeze tubitegereze, mbona abantu benshi bikoreye, mbona barikoreye, abikoreye n'ababereye aho, ariko kuko nababonaga, nabonaga n'ubundi isi iri kubatigisa, ibatigisa, ibatigisa, ariko nkabona n'ubundi bari kugenda bamera nk'abari kugendagenda bahunga bahunga, ariko simbone aho berekeza, ahubwo nabonaga abantu bagenda bagenda bagenda. Ijwi igihe ndi kwibaza mu mutima wanjye, ijwi rirambwira ngo komeza urebe, nkomeza kwitegereza mu kirere hejuru, ngiye kubona mbona mbona Bikira Mariya, ngiye kumubona mbona ari kurira amarira menshi, mbona ari kurira amarira menshi, mbona ari kurira amarira menshi, ya Mariya yariraga, nabonaga n'ubundi amarira ye yikubita ku isi, nabona n'ubundi aho kari kwikubita, nabona ari gufunyukamo icyobo, nabona kuvamo umwotsi w'umukara, nkomeza kwitegereza mu kirere, nabona ari kurira cyane, nkabona ari kurira cyane, ye ndi kwitegereza mu kirere, nagiye kubona mbona haje umugabo muhagaze imbere, amaze kumuhagarara imbere, nagiye kubona mbona arambuye ikiganza imbere ze, amaze kurambura ikiganza imbere ze, nagiye kubona mbona Bikira Mariya, mbona aramwitegereje, mbona amaze kumuramburira amaso, amaze kumwitegereza, nubwo nanjye nditegereza cyane, nditegereza cyane, mbone ndebe amaherezo yabyo, nditegereza, nditegereza, nditegereza mu kirere, ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo genda urwambwirire abatuye isi, nibasenge cyane, nibasenge cyane, kubera isi ngiye kuza kuyititiza muri uyu mwaka. Isi buri muntu wese agiye kumbona muri uyu mwaka wa 2023, ijwi rirongera rirambwira ngo uzambwirire abantu ngo uko wabonye iriya buye ndimanura, narimanura ku isi, ukabona isi ndayitigishije, uzambwirira abantu ngo niko n'abantu nje kubatigisha, kandi utazemera kunyumvira cyangwa amanga amaso mu ijuru anyerekeze w'umutima, uwo azagwa mu manga, kandi aho azagwa ntagazigira ava aho hantu yaguye, ntagazigira ava muri urwo rwobo, ntagazigira abona iherezo ryanjye. Nimara kumva iryo jwi numvishije mu mutima, numva nanjye mu bwanjye, numva biranyobeye, igihe ndi gutekereza numva ijwi rirongera riraje riraje ryihuse cyane, irambwira ngo mwana wanjye, mwana wanjye, ndagutumye, ndagutumye, zenguruka, zenguruka, umbwirire abantu banjye nibakiranuke, uyu mwaka ni umwaka w'amarira, uyu mwaka ni umwaka w'ibigeragezo, uyu mwaka ni umwaka uwo ari we wese azahagarara akarira, uyu mwaka
umuntu wese uzabonemo ibimenyetso uyu mwaka n'uyu mwaka abageni benshi bazagenda irangwanga mu mwaka ng'abageni bazagenda n'utaruzi uzagenda ndetse n'undi wese waruzi ko azaba ahagaze akibwira ngo arahagaze akaba afite mugenzi wahagaze azamubona yagiye gitungura kandi ngo umuntu wese agiye kujya apfa gitungura kandi bavuge ngo yaruzwe kandi ataruzwe uzababwire ngo ninjye w'Uwiteka ugutumye kubera nzaba ndi kumwe nawe nagiye amaze ku Uwiteka amaze kumbwira ijwi amaze kumbwira ijwi rimeze gutyo niho napfukamiza avuga ati Mana ndetse natwe uzaturengera senga iryo sengesho ndi kurisenga njye nasengaga ndi mu iyerekwa gutyo niho nagiye kubona numva ijwi nanone rirongera rirampamagaye irambwira ngo genda ubabwire ngo uyu mwaka ni umwaka w'amarira wo kuboroga ni umwaka w'ibigeragezo ni umwaka umuntu wese witwa usenga umuntu wese witwa usenga wese ikigeragezo kigiye kumuzaho kandi mutazihanganira ikigeragezo agiye kugwa ahantu mu manga atazikura nagiye kubona mbona iyo yerekwa n'ubundi ndivuyeho maze kurivaho niho Imana yongeye kunyereka ibindi bintu nyuma yaho inyereka ibintu imaze kunyereka inyereka abantu benshi cyane bari mu kirere inyereka ikirere inyereka ibicu imaze kunyereka ibicu nkabona abantu bari kwinjira mu bicu by'umukara nkabona abandi bari kwinjira mu bicu by'umweru imaze kunyereka ibyo bicu nazi Uwiteka no kubera iki bari abantu bari kwinjira mu bicu by'umweru abandi bakinjira mu bicu by'umukara Imana irambwira ngo reba abanyabwenge benshi bagiye gukorera abantu politike ariko uzabambwirire ngo kubera ndi Imana kubera ndi Imana ubwenge bwabo bagiye kubikoresha nk'abana b'abantu ariko kwa ndi Imana nzabihindura ku munota wanyu ariko uzanyubaha nzamuhindurira kandi nta kintu kizamukanga kubera uzaba uri kumwe n'Imana nta kintu kizamukanga nta kintu kizamuhungabanya ko azaba ari kumwe n'Uwiteka ariko utazaba uri kumwe n'Uwiteka icyo kintu kizamuhungabanya ikintu cyose bazamukora cyose kizamuhungabanya ave mu murimo w'Imana Uwiteka arambwira ngo uzagende ubambwirire rero nibabe maso muri uyu mwaka nibabe maso ngo nirerekwa rivuyeho kandi uzaramuka vumbije ubutumwa azabashe gukiranuka kubera uyu mwaka ni umwaka utoroshye ni umwaka w'amarira menshi ni umwaka w'abantu bagiye kuburuga buri muntu wese akagenda agatakira mugenzi we uwo ari gutakira ahubwo akamuhema cyangwa akamwicisha niko Imana yambwiye Imana ibafashe kandi bambare imbaraga zo gusenga nicyo kintu nabibwirira muri uyu mwanya uzanyumva wese urakoze Jean Claude nagiraga urasoje ariko nagiraga ngo noneho usoreshe isengesho ndakeka wabyibagiwe ubushize ntago wabyibagirwaga ibyo reka dusenge Imana nyagasani data wa twese wo mu ijuru uri Imana ishobora byose uri Imana ntacyakunanira Mana ntacyakunanira kandi uri Imana niho urebera abana b'abantu aho twebwe tutareba twebwe twambaye umubiri uyu mubiri nyagasore Imana guzabura kandi tuzapfa gubore ariko wowe urashobora ntacyikunanira ndakwinginze ubu butumwa ubunyereka ibintu binyereka wabinyeretse numva mfite ubwoba muri njyewe Mana wambwiye ko uyu mwaka ari umwaka gutoroshye ari umwaka w'amarira n'amaganya menshi turasenze cyane uzaramuka yumvije ubu butumwa azabashe gukiranuka kubera abanyabwenge benshi bagiye Uwiteka bagiye kwiratana ubwenge bwabo ariko Uwiteka nyagasani Imana wowe wabahindura nk'Imana ubwenge bwabo ukabasha kubugabanya wamara kubugabanya nyagasani Imana tukagukorera uko bikwiriye turakwinginze rero tugutakambira nyagasani Data wa twese abazumva ubutumwa bw'isi yose kandi bazabashe Imana kumbura imitima yabo
imitima yabo nyagasani imana izabashe nyagasani imana kugukurikira kuri imana ishobora byose kubera ijambo ryawe rirambwira twemera tukakwizera kandi natwe zatugirira neza nako tuzagwa mu manga turasenze cyane nyagasani imana unyereka kiriya kibuye kirima ku isi numvishe ngize ubwoba numva nanjye nimenze umushyitsi muri njye ndakwinginze nyagasani data twese abatuye isi uzabarinde kiriya kibuye uzabarinde gutitira kandi uzabarinde n'umuyaga ugiye kuzahura data wa twese mu ijuru uzabikore twiyubashye izina ryawe urabona nyagasani imana dukuru uyu murimo data wa twese dore n'urugamba rukomeye cyane natwe ukomeze duhagararire nk'imana ukomeze twambike imbaraga kandi uduhereze iby'ubwenge ukomeze umurimo wawe uko waduhamagaye kandi n'umugaragu wawe nyagasani imana wamuhaye kugira nyagasani data twese mu ijuru imana akore uyu murimo akora ntabwo woroshye kandi urakomeye ariko nawe ugende umwambike imbaraga ugere ku bana batoya ugere ku mudamu ndetse nawe umugereho uri imana ishobora byose ntacyakunanira data wa twese icyo akeneye nyagasani imana ugende ikimuhe kandi ugende umugwanirire kandi umubere ku rugamba data wa twese wo mu ijuru data sinagutoteza ahubwo ubikore kwiyubahisha ubwa kristo umwami wacu amena amena.